Ndabasohoje ikaze na none kuri ibintu kureka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane abantu tubana umunsi ku wundi, mudahwema kunyereka ko mushyigikiye aho muherereye hose. Mubyumve ko mbashimira mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma abayashyashya kwica nayo birakureka ikaze na none. Hari abantu usanga biharajwe gufunga imigisha y'abantu, ugasanga aremera agaterera n'umusozi akajya gusenga asaba ko ibyawe bifungwa, akabizirika neza neza, wagira icyo ukora ukabona ntibiri gucamo. Ni umukozi mukorana akazirika ibyo mukora, ubwo uramukoresha wenda, cyangwa se ni umuntu mubana mu rugo ariko ukaba ubona utanakeka ko ari we uri inyuma y'ibyo bintu, we ku bwe ukaba umusekera, yego umwereka ko ari inshuti yawe cyangwa se ni nk'umuvandimwe, ariko we ku mutima afite akantu akavuga ati ntabwo nifuza ko uyu muntu agira bino bintu afite, ugasanga kuzirikiye imigisha. Rero wakoresha ingufuri ugafungura ibyawe. Hari ubwo ashobora kuba ariyo yafashe akagufungira ibyawe byonyine, yayifashe akavuga amazina yawe, yarangiza akayifunga akayishyira ahantu kugira ngo ukore ibintu bitere imbere. Ndakurahiye, uretse Imana yo mu ijuru yonyine ifungura ibifunze, ntabwo byashoboka. Akayishyira hariya rwose akavuga ati ibi ngibi ntuzatera imbere, nucuruza ntuzunguke, mu rugo iterambere ryawe ndarifunze guhera none n'iteka ryose, n'ibindi bintu bitandukanye. Ariko kuvuga bino si uko mba ndi kubigisha gukora ubugome, mba ndi kubasobanurira ukuntu umuntu ashobora kukumagira akoresheje ikintu afite aho ngaho mu rugo, kabone niyo yaba ari umuntu waho hafi mu rugo iwanyu cyangwa iwawe. Rero wayikoresha nawe wiboboka, fata ingufuri ukayifungura ukayigura ari nshyashya. Noneho murabona iyo ifunze iba iri mu maduka ibifunze, noneho bakayiguhana n'imfunguzo. Niba ugiye kuyikoresha rero fata imfunguzo uyifungure usenga, ubwira Imana uti Mana fungura ibyanjye bifunze, iby'umwanzi yafunze, bizinesi yanjye umwanzi yafunze, iterambere ry'urugo rwanjye umwanzi yafunze, gahunda zanjye zose, ibyanyunguraga byose umwanzi yafunze. Nurangiza ufunge ya ngufuri uyirekere mu rufunguzo, uyirambike ahantu aho ariho hose, hafi aho ngaho pana kuyishyira kure, uya wiyihisha. Iyo ari umuntu wa hafi aho ngaho bigukora, tuvuge wenda ni mu biro mukorera, yishyiraho hafi ku buryo na wa muntu wabigukoze azayibona. Yaje akayibona byonyine agasa n'ufungura, byanze bikunze ubonye ingufuri irimo imfunguzo nta kuntu utagira amatsiko. Kandi bene uwaba ari umuntu wa hafi, ari umuntu wakurembwa wenda atari umuntu uzayigeraho, mwakoresha videwo yindi nabateguriye ku ngufuri. Ari umuntu wa hafi rero ni umuntu mubana, ni umukozi ukoresha, ni umuntu waho hafi nk'uko nabibasobanuriye, we akaza akayifata akayifungura biba birangiye. Abagufunguye hamwe n'iyo yagenda agafata ya yindi yashyize hahandi yakufungiye, ntabwo bishobora gukunda kubera ko ni wowe uba wabanje kuyifungura, ufungura imigisha yawe, noneho ukongera ukayifunga ukarekeramo n'imfunguzo kugira ngo umwanzi naza akayifungura biba bishatse kuvuga ngo ashimangire ko ibyawe atazongera kubifunga ukundi. Kandi noneho nyangufuri murabyumva yagumyemo imfunguzo, ushobora kongera ukayikoresha
nta kibazo ariko byiza niba ugize amahirwe ukabona yayifunguye kandi niyo atari we waba wayifunguye yafunguwe n'undi muntu yaba uwo mubana wo mukorana se cyangwa undi muntu uri hafi biba birangiriye aho ngaho ubundi wabona nawe urayifungura ugakomeza ukisengera ufungura ibyawe ukora kwa kundi mpaka hagize uyifungura ubundi ukayibika cyangwa se ukayikoresha nta kibazo biba birangiye mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.